cyamenye na mbere ko nzi debe niko namu uko namwiyumvisemo numva ibyo atabikora kimenya ko ndi kuranira ndirimo nawe ntumbaga ko nubundi uko bimeze kose nyine ubuzima buzahinduka no kuvuga ngo icyakorwa nuko the ben yamenya se aya amafaranga yagannye he cyangwa se niba tarana yatanze nabyo bikamenyekana ibyo bwangiye yarampamagaye arambira ati kuki wagiye kumarabika ngo ngiye nakuririye amafaranga ati ibintu byitangaza makuru nukambijemo cyane ati bitazatuma unagira n'ikibazo se waruna tubwiye ko yatanze ibihumbi 500 kuri sheke ayo mafaranga Fabien yaba yarakugezeho ibihumbi 500 Oh, yeah, Slim Jesus. Bahaikaze bakunzi ba Slim Jesus Entertainment TV YouTube channel iri hafi yawe. YouTube channel yawe. YouTube channel yacu yamamaye muratuzi twaramamaye. Ini Slim Jesus Entertainment TV. Bakunzi bacu rero ndongenda basuje. Nkuko mubizi rero ni za exclusive dusanganywe. Uyu munsi rero turi kumwe na Fabien Muzi. Muramuzi mumaze kumumenya abenshi n'abatamuzi muraza kumumenya. Turaza kugirana ikiganiro cyiza cyane. Ndabizeza ko hari byinshi turi buze kuvugana byace mu itangazamakuru mukabyibazaho cyane. Ariko Fabien uyu munsi araza kudusubiza byose ndetse mushire amatsiko. Uyu munsi turi kumwe na Fabien. Reka muhi ikaze abanza abasuzi. Fabien amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Meze neza. Ni bisanzwe ndi gake gake ariko ndashima Imana. Yes, muhaye ikaze mu kiganiro cyacu wisanzure tuganire neza nta kibazo feel free. nta kibazo murakoze. Yes. Amakuri y'iminsi muri iyi minsi umeze gute? Muri ino minsi ni biragoye cyane muri cya kibazo cya cyo kwirinda COVID ariko urumva nyine nkanjye kuri ngiye nyine mfitemo tubazo nyine duke ngenda ngira nyine ibintu by'ubuzima kubera n'umuziki nakoraga busa nkaho wahagaze umuziki warahagaze ubwo duherukana udafite gitari ubuzima warubayemo waritungaga kubera kwenda wagenda guririmba ugakura amafaranga gutyo nagura ibonana n'ubu ngubu ngo ubu gitari na n'ubu ntayo mfite mu ntoki uretse ko hari gitare yange aho yari iri muri no minsi mbona bari ba bosi yari yayingomboreje ariko ntagara yingezaho iracyariwe nta iriwe ntagara yinzanira. Yes, mbaye ikaze mu kiganiro turi kumwe na Fabien umuhanzi ucuranga abana n'ubumuga bwo kutabona ariko ni umuhanzi ufite impano acuranga gitari neza cyane abenshi muramuzi muramumenyereye yamenyekanye cyane cyane mu gitaramo cya East African Party ubwo yari ari kumwe n'umuhanzi The Ben bagaperformingana ni kuyambere z'ukwambere bajyanye kuri stage ubwo The Ben yari agarutse mu Rwanda gutaramira abanyarwanda benshi cyane rero ikibazo cyane ngiye kubaza Fabien ni inkuru imaze iminsi icicikana mu itangazamakuru ivuga ko The Ben ubwo ikiganiro duherutse gukorana ko hari amafaranga yatanze bivugwa ko agera kuri miliyoni n'ibihumbi 500 ariko wenda Fabien araza kudusubiza iki kibazo wowe wigeze wumva inkuru wowe mbonye w'icyo kibazo nigeze kucyumvaho bosi igihe ubwanjye yarampamagaye arambwira ati kuki wagiye kumarabika ngo ngiye nakuririye amafaranga ndamubwira nti ngiye ntabwo nigeze nguharabika nta nubwo ngiye nigeze mbivugaho ngiye ibyo ngibyo kubera ko ngiye ibyo bambajije by'ubuzima busanzwe nibyo nagiye nsubiza ibyo bagiye bambaza nibyo nagiye nsubiza hanyuma we arambwira ati ngiyewe ati nange ati nge nabonye inkuru ati nange iturutse ahantu bambwira yuko ngo beni ngo yampaye ngo miliyoni ngo hanyuma ngo sinayigwa ngo iyo nkuru ngo yariturutse ngo kwa beni ubwo ni bosi wabinyibwiriye gusa ntabwo nigeze mubaza nti se iyo nkuru wayibonye gute kuko yahise ankupa ariko arambwira ati sinzongere kumushyira mu bintu by'itangazamakuru ndamubwira nti ngiye nta kintu kibi nigeze nkuvugaho nuko nanjye nagiye mbyumva
Yes, murakoze cyane. Turi kumwe na Fabien ndabibutsa. Nkuko twabivuze ngo turaza gutinda cyane ku nkuru iri kuvugwa cyane hagati ya The Ben n'uwo yahaye amafaranga, ese ngo amafaranga yaba yageze kuri Fabien, ariko icyumvikana nuko amafaranga atigeze agera kuri Fabien. Muri make rero Fabien, ndashaka kukubaza ubundi amasezerano yawe na The Ben yarahagaze gute mbere yuko mutangira mwumvikana gukorana indirimbo? Ese hari amafaranga yendaga kuguhari? Udusobanure muri make cyangwa n'ubundi wakoreye ubuntu kugira ngo nyine tubimenye ibyo yakwemereye cyangwa niba nabyo yakwemereye, wenda akaba ari ugukorana indirimbo gusa kugira ngo agufashe gusa. Sinzi cyambe na mbere ahubwo jyewe ndagira ngo ndongere nanamushimire Beni, kuko Beni rwose wowe ubwe kugira ngo akore ibintu nka biriya wowe n'ubwitangiye yakoze, nk'umuntu kugira ngo mbone avuga ati jyewe nzaza nimba hanze dukorane indirimbo yemere no kunjyana no mu gitaramo cye. Gusa Beni duhura ubwe yahise avuga yuko yishimiye ko kumbona no kugira ngo dukorane indirimbo kugira ngo nzabashe nanjye kuwenda kureba ukuntu nanjye namenyekana. Nibyo yitekerereje ubwe biturutse ku mutima we. Ubwo Beni rero indirimbo uko yabivuze niko yabikoze. Muri iryo joro niho twagiye indirimbo turayikora agataho, ariko we ambwira yuko indirimbo mu kuyikora we hari n'akantu nyine yanyemereye agomba kumaka, ndakwita ko ari nk'akantu k'inkunga yanyemereye. Icyo gihe ambwira ko ari isheke y'ibihumbi 500 yagombaga kumpa, hanyuma niyo ndirimbo nyine igakorwa. Okay, indirimbo yabaye nziza cyane. Ariyo indirimbo bigitunga iki? Indirimbo bayita ibyiringiro. Okay, bayita ibyiringiro. Ni indirimbo yabaye nziza cyane. None ikibazo nendaga kukubaza, nashakaga kukubaza The Ben, koko uramushimira, natwe twese turamushimira kuba mwarakoranye, kuba yarakujyanye ari ku rubyiniro mugakorana, ni ikintu cyiza cyo gushimwa. Ndetse warunatubwiye ko yatanze 500,000 kuri sheke. Ayo mafaranga Fabien yaba yarakugezeho 500,000? Oya, amafaranga ntayo ntago yigeze ngera. Amafaranga ntago yakugezeho, kandi The Ben yari yavuze ko yari yabivuze wenda yabikubwiye ko azaguha iyo nkunga y'500,000 ntiyakugeraho. Manager wawe nta mpungenge ufite ko wenda, sinzi niba namwita manager, sinzi niba ari manager wawe, wenda uraza no kudusobanurira, nta mpungenge ufite ko yaba yaramugezeho we baba barayamuhaye wenda nayaguhe? Jyewe ntabwo mbizi, wenda nabyo byanashoboka, ariko jyewe ntabwo mbizi. Ariko gusa nuko nyine kuyatanga nyine yari yavuze ko nyine azayamushyikiriza nyine, hanyuma nyine akangiraho. Ntabwo nzi rero gahunda uko zimeze. Okay, icyumvikana cyo The Ben ndabizi hari igihe yaba dukurikiye cyangwa satana dukurikiye, hari abashuti be batandukanye badukurikirana, ndabibutsa ndetse ndasuza n'abakunzi bacu baba ku mugabane w'i Burayi ndetse n'ababa mu gihugu cy'Ubushinwa. Rero icyumvikana cyo niba The Ben yaremeye ayo mafaranga imbere ya Fabien ari kumwe na manager we, ese bundi ni manager wawe cyangwa ni boss? Ni boss wanjye. Okay, ni boss wawe. Ibyo byose akurikirana n'ibikorwa byawe? Niwe wari warampaye n'akazi aho naririmbaga muri bar. Rero icyo nashaka kuvuga, nari nshatse kuvuga ngo The Ben cyangwa abakunzi be bamugeza iyi nkuru, Fabien amafaranga wamwemereye 500,000 ntago yigeze amugeraho mu binyakuri. Ni ukuvuga ngo icyakorwa ni uko The Ben yamenya se aya mafaranga yagannye he, cyangwa se niba ataranayatanze nabyo bikamenyekana. Fabien, nk'uko wahoze ubivuga, urashimira The Ben ku bintu byinshi bitandukanye yagukoreye, nko kukujyana ku rubyiniro mugakorana. Manager wawe ubundi mu minsi mwari musanzwe mukorana gute?
numwizerwa manager we boss wanje kuvuga ngo ubusanzwe twakoranaga nta kibazo nta kibazo rwose nigeze ngirana nawe gusa mo hagati nyine nk'umukwa wa mbere niho gusa naje gutandukana nawe ariko kutundi tubazo twaturutse ku bindi bisanzwe bitajyanye n'ibyo ngibyo ariko ubundi busanzwe gyewe nakoranaga nawe numva nta kibazo cyabaga kirimo nawe nose muri make iya ndirimbo wakoranye na The Ben niki yakugejejeho ya ndirimbo ntabwo nakubwira ngo ni wenda ngo yangijije ku gusa iya ndirimbo gyewe yatumye abantu benshi bamenya batari babanzi bahita banamenya hari ahantu ngera bakavuga ati dore wa muntu waririmbanye na Ben ibyo nanjye nkumva nanjye biranshimishije aho ngaho ndumva ari naho hanatuma hari igihe mpura n'abantu bakambwira bati uzaze tugukorere indirimbo mu yandi ma studio bigasaba ko mbabwira ntago nditegura neza urumva ko hari n'ikintu urumva ko byagiye bitanga muri make rero niba atari ibanga Fabien kugira ngo dushyire kuri hanze wenda tuzanakoresha na boss wawe twumve tujye kugira ngo tumenye koko aya mafaranga yaratanzwe cyangwa yaratanzwe agarukira hagati ntiyakugeraho kuko ni ikibazo koko banyarwanda mudukurikiye abari mu majyepfo mu majyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba ndabizi ko namwe iki kibazo muri kubona mukabona ko gikwiye gushakirwa umuti urambye Fabien rero ndashaka kukubaza manager wawe niba atari ibanga yitwa nde boss bamwita Japhet Japhet muracyavugana muri iyi minsi muri ino minsi twavuganaga rimwe na rimwe kuri telefone nagira nk'ikibazo wenda naba nkeneye nk'icyo gihumbi nkagenda akakima ni nayo nyine wanangomboreje iyo gitari ejo bundi ahetse ko nayo ntago yayimpaye yahise ayijyana nyine iri iwe yarayibitse Japhet se ibintu by'ubu manager asanzwe abikora ubundi mu buzima busanzwe akora iki cyangwa ni wowe yabereyeho manager bwa mbere ngiyewe mu buzima ntago na ibyo ni boss wanjye nyine nakomeje kumwita manager kuko burya umuntu waguhuje na The Ben mugahura musanzwe mukorana ubundi abari manager ariko na boss ubundi abari manager sibyo ni manager kuko niwe ukurikirana ibikorwa byawe so cyangwa ntabwo ari ukurikirana ibikorwa byawe kuko nyine muri icyo gihe nyine nakoreraga iwe niwe nyine yarabikurikiranaga niyo mpamvu rero ndi kuvuga ngo ni manager wari wahoze uvuga ko yari boss wawe ntago ari manager ariko nkurikije uko ndi kubyumva ngewe ku bwanjye numva ko ari manager wenda uraza kugira icyo wisabira The Ben cyangwa n'icyo wisabira abanyarwanda badukurikiye ariko wenda tutarageraho ngaho ndashaka kukubaza Japhet wigeze ushaka wenda kugira ngo wigeze ushyiramo imbaraga mu gukurikirana ayo mafaranga cyangwa nibwo bwa mbere bivuzwe mu itangazamakuru ngewe ntabwo nigeze mbikurikiranaho cyane gusa ahubwo ni ejo bundi nibwo gusa nagize ikibazo cya crise mbese numva mbuze ukuntu mbigenza nyine numva birandenze ndatekereza se kuko ubu mbigenze noneho mwaka nimero ndavuga nti reka se umuntu wa mwaka nimero za Ben muri ya ntiyazima narazimwatse ariko nawe ubwo yigeze azima ubwo rero niko kantu icyo gihe nakoze ntabwo yazimaye nimero Yes Fabien ndagushimiye cyane nge nari nsanzwe najyaga nkubona ucuranga nubwo wenda utakibikora muri iyi minsi ariko ngiye ku giti cyanjye nk'umunyamakuru icyo ndikumva ayo mafaranga hari ahantu The Ben niba yarayatanze yaba yarariwe na boss wawe cyangwa mo kimwe na boss wawe akaba atarayahawe icyo nicyo turi gushaka tugashaka igisubizo cyacyo
ese amafaranga yaratanzwe niba yaratanzwe ko atagejejwe kuri Fabi kuri ubu ngubu amafaranga ni yakugejejwe ari ndashaka kuba muri iminsi ubaye ubuzima bumeze gute kugira ngo n'abanyarwanda babyumve muri iminsi ubaye ubuzima bumeze gute Fabi umuziranenge imana yanyeretse umunsi twembi tumenyana umutima wanjye wuzuye mu rukundo rumwe ruhanitse urumuri rumurikira umutima wanjye rutamirije mu rurabo ijya kuguhanga yagutatse yitonzira kunogereza mu mucyo ndetse ninashatse kubikubwira mbora aho mbihera dore ubu umutima wanjye urashingurwa n'agahinda kubera kutakubona mbabarira umbwire niba unkunda shenge niyahura kandi uzi ko ari icyaha cyangwa umbwire niba utankunda ndangize ubuzima bwanjye nipfire we kambere mperuketse kuruta twicaranye mu rugo rw'iwanyu umbwire ukuntu twaza rushinga maze tukabana ngo nabyakiranye ibyishimo byinshi ariko bivanze n'amarira nshidutse nkuze ko turyamanye ngira ngo ni wowe dore baritonze bakumitiramo ko bucya niko ndushaka kugukunda kuri njye uri igihozo ndetse ukabizuba irashe nariye umutima wanjye uramenye ntuzumva amabwire y'abantu bazajya bakujya mu matwi amagambo ni mabi amagambo niyubaka urabyumve nabyo mbabarira mbwira niba unkunda shenge niyahura kandi uzi ko ari icyaha cyangwa mbwire niba utankunda ndangize ubuzima bwanjye nipfire we reka nizere ntegereje igisubizo igihe nikigera tuzakora ibirori reka nizere igisubizo igihe nikigera tuzakora ibirori muri ino minsi ubuzima mbayemo ntabwo bworoshye ni ubuzima busaba kuba nakwiyambaza nka mugenzi wanjye yaba abo mu babo twagiye dukorana naba wenda mubonye nka nimero y'umpamagara nkamugara nti ndumva ameze nabi akanyohereza nk'icyo gihumbi cyo kurya abaturanyi tubanye bakamfasha gutyo mbese n'ubwo ubuzima mbayeho ariko hari igihe najyaga ngira gutya rimwe na rimwe hari umuntu mugenzi wanjye ufite gitari w'umunyeshuri akajya aza nkamwigisha gutya nawe akansigira uduceri duke mbese hari rimwe na rimwe hari abanyeshuri najyaga nigisha ariko nabwo ntabwo bakiza kubera hari ikibazo cyagiye kibaho ariko n'ubwo ubuzima mbayeho n'ubwo ngubwo njye ndemeranya na Fabien hari abantu benshi kabisa babizi ko afite impano kandi nanjye ndabyemera kuko impano ye narayibonye mu gucuranga curanga neza mu kuririmba aririmba neza urasaba iki abanyarwanda umunyarwanda wakubona waba warakurikiranye impano yawe agakurikirana ijwi ryawe kumva ararikunze urumva wamusaba iki ku byerekeye n'ubuzima ubayeho ndetse n'impano yawe ikintu cya mbere ndabanza gushimira cyane cyane abantu bagiye bamfasha mu buryo butandukanye barimo umudogiteri wanjye n'abandi benshi cyane nshimira hanyuma ikindi nasaba abantu bankurikiye muri rusange n'abantu bagiye bakunda kunyumva ni uku uwagira icyo yabona wenda yamfasha mu buryo wenda butandukanye nanone ikindi buri bunkeneye ubu ngubu cyane ubu nkeneye arakantu mashine braille yo kwandikira ubu ngubu ntabwo nkikora indirimbo ntabwo nashobora gukora indirimbo kubera ko gukora indirimbo biba bisaba kwandika ubwo rero niyo nabona unyandikira kuburuka mu mutwe byangora biba bisaba kugira ngo nsome mburuke ibyo nisomeye
ngize nk'umuntu wantera nk'inkunga kambonera nk'iyo mashini nabyo byamfasha bundi ubuzima muri rusange wagira ikintu wenda yabona nawe ya muri rusange yamfasha mfite nimero nawe nabaha urayize mu mutwe ngo uyivuge muri no minsi nimero yanjye nari naragize ikibazo ariko yasubiyeho wayivuga abantu Fabien agiye kuvuga nimero ye ya telefone uramutse ufite ubufasha bwo kumuha kumwereza iri muri mobile money Irimo mobile money. Okay, ugiye kuyivuga uyivuge gake abanyarwanda ndabizi mugira umutima murafasha n'iki kiganiro cyo impamvu twagikoze no kugira ngo Fabien ave mu buzima bayeho ndetse nibyo turi gukeka ko amafaranga yaba yarahawe ariko namugereho bimenyekane tumenyaho umuti uri ndetse ari n'ibyinshi wamufashamo kuko ni umuhanzi ndetse wamufashamo ndese akaba yanakubyarira inyungu kuko nawe ndakeka sugufasha nawe udashoboye yarashoboye cyane ku buryo nawe yakubyarira inyungu rero abanyarwanda reka vuga nimero yawe gake kabisa nimero yanjye ya telefone iri muri mobile money 078 23 93 18 078 23 18 Yes, banyarwanda mudukurikiye ndabizi wenda Fabien agiye mvanga ubuzima bwawe kugira ngo abantu barusheho kukumenya niyo mpamvu nakubajije ibibazo byinshi nashakaga kukubaza ariko ubwo bamaze kukumenya nabashatse kubishyira mu ntangiriro reka mubaze ingingo nyamukuru yatuzanye na kuki utakurikiranye Japhet kandi ibyumvikana amafaranga de Ben yarayamuhaye njyewe ntago nabashije kubona umwanya wo kugerageza kubikurikirana kubera ko ntago nari numvaga ntanameze neza nubwo gusa nyine byaturutse ko nyine byabaye ngombwa yuko nyine abantu baza bakansura biba ngombwa yuko noneho nyine ntangira no kugira ngo ntangire nyine mbaze neza uko bimeze ariko ubwo mbere nanjye numvaga nyine nanjye ubuzima butanamereye neza bigatuma nagira n'icyo gitekerezo cyo okay wari watubwiye ko wamuhamagaye ariko aragukupa oya nyine ndavuga biriya na byo kumuhamagara naramuhamagaye nako ni wamamagaye ambwira biriya nababwiye mbere nyine by'uko ngo yabonye ngo ubutuma nayo ngo bumugeraho ngo buko ngo bamuhaye ngo miliyoni nibwo nari ngiye kuvuga nari ngiye kumusa nkaho mubaza aho yabikuye nibwo yahise nyina nkupa ibindi byo twavuganaga bisanzwe rwose tukavugana ariko wakambwira ati wowe ati ibintu by'itangazamakuru ukabijyamo cyane ati bitazatuma unagira n'ikibazo Siniyumvisha we bakunzi banyarwanda ikibazo mu itangazamakuru cyazamo ku muhanzi utajya mu itangazamakuru se yazagera he icyumvikana cyo nago mbeze yakubwiye se ko de Ben amafaranga yamuhaye we cyangwa yakubwiye ati nayo nanjye burya yasheke yatwemereye turi kumwe 1500 burya nago yigeze ayima yarabikubwiye yambwiye ko nta kintu yabonye nta kintu noneho Fabien urasaba iki de Ben niba dukurikiranye kuri ayo mafaranga avuga ko yatanze nyuma yuko dukoze inkuru zitanduka inkuru tugakorana inkuru ukavuga kuri de Ben tukagira ngo wenda ni de Ben utaratanze amafaranga n'ubu ntiturabimenya neza ariko ibitangazamakuru bitandukanye byaranditse byandika kuri iyo nkuru kugira ngo bitahure igisubizo nyakuri rero muri make ubu ngubu biragaragara ko igisubizo kigiye kuboneka ahubwo wowe urasaba iki de Ben ndagira ngo umwanya umubwire ari kukumva umubwire uko ibintu bihagaze uko byagenze de Ben na agashimwe yari yanyemereye ubwo rero njyewe ikintu gusa namusaba niba wenda kugashimwe karabonetse ko yareba ukuntu
se namusaba kiretse ha wenda twivuganiye nabo mundi se oya ubu ngubu ko abari ari kukumva ubifate nka ari kukumva kuko iyi nkuru izaca izamugeraho ndabusa ndamusaba ko yakoya nyine ko yakwegera mu boss wanje eh hanyuma nyine bakavugana hanyuma nyine nkuko ko twahuye turi kumwe kongera tugahura turi batatu hanyuma none tukamenya hanyuma igisubizo ko kimeze Fabien kabisa uri umuhanga cyane nuko uvuga muhure muri batatu bimenyekane de bene yari yatanze cyangwa Japhet niwe ufite ikibazo cyabikamenyekana yes cyo ni ikintu kiza cyane se Fabien wenda mu buzima bwawe ufite umuryango eh famille ndayifite ariko ni mu cyaro mu cyaro ya iba mu cyaro just ikindi kibazo nashakaga kukubaza wenda kuri famiye biragaragara kuri umugabo mukuru ufite ni famiye abana muryango wawe mugore y'abana eh oya ngiye ndo umusiribateri ngiye nkaba mfite mama mvukana n'abandi bana babiri eh na hubi aho uba uri ba eh aho mba ngaho aho uri ku mbana n'undi mugenzi wanjye nawe dukorana w'umuhanzi niwe ubasha nyine nko kunyobora njyana nk'ahantu iyo nashatse nko kugira nk'ahantu njya tubana nyine turi babiri turamushimiye cyane ubundi umuziki wawe ibihe bitarazamo ukorera hehe umuziki wanjye bino bihe bitarazamo nakoreraga nyine aho muri Arufa bar ariko nagiraga n'ahandi yatandukanye ngenda nkorera nko kuri frigate narahakoreye ariko cyane cyane aho narinzwe cyane nakoreraga ni kuri Arufa aho wakoreraga cyane kuri Arufa nigeze no kujya nkubona mu mihanda ugenda ucuranga ntabwo icyo bikora muri iyi minsi biriya nyine nari narabiretse kuri ako nyine nari narabonye nyine akazi ngombwa yuko nyine mpita mbireka ariko umunsi umenya ko ugiye gukorana indirimbo na The Ben wabifashe gute ibyo narwinda ariko nigeze no kubisubizaho nyine ndashaka kugira ngo wumvaga ubuzima butagiye guhinduka gusa nyine numvaga ko nkimenya ko ndi gukorana indirimbo nawe birumvikana ko gukorana n'umuntu nkuriya uzwi cyane ahantu hose ku isi ni ikintu gikomeye cyane numvaga ko n'ubundi uko bimeze kose nyine ubuzima buzahinduka nyine ko nabyumvaga ariko ibintu nyine wenda siko bigenda wasanga wenda n'iki kibazo cya ni covid wenda nayishobora kuba nayo wenda yaranabijemo igatuma wenda byose n'ibintu binapfa uko nari amashusho yari yavuze ko tugomba gukora ntago twayakoze ariko uko bimeze konse nabyakiriye neza kubera ko nibwo bwa mbere na mbere nari ngiye kuri stage ikomeye nk'iriya nabyakiriye neza cyane turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko nanone hari icyo uvuze ukavuga ngo The Ben mwari mwemeranye ko azagukorera amashusho y'indirimbo ubwo duheruka wari watubwiye ko azagira n'icyo agufasha nyuma y'ayo mashusho ikindi cyumvikana The Ben mwarakoranye ariko niwe wabaye umustari hari nka niyo Bosco we yakomejwe gupushingwa na Irene n'abandi batandukanye abo umustari bigaragara ko yafashijwe guhera hasi kugeza hejuru ariko wowe ntago wabaye umustari nkuko yabivugaga ntiyigeze agufasha yaragufashije ariko ibyo yakwemereye ko muzakorana indirimbo nyuma na ntago yigeze icyo ngicyo cyowe ntago kibona nk'ikibazo ku buryo nabyo wabyita ko The Ben nawe yaba yarahemutse kuko kugeza izi saha niba koko yakaba yaraje kukureba mukayikorana cyamenye na mbere ko nzi The Ben uko namwiyumvisemo uko numva atabikora ngiye numva rwose ko ngiye nagiye mwumva bwanjye ngiye numva ibyo atabikora ushobora kuba wenda ari izindi mpamvu wenda yagize ntabwo yego simutekerereza ntabwo ntawutekerereza undi gutya ariko ngiye ko mbyiyumvisha numva ko hari wenda izindi gahunda yagiyemo
hama bigatuma ibyo bidakunda nyine ibyo birashoboka cyane ariko wenda nyuma y'iki kiganiro dukoze tuzabona ko Fabien nkuko ari kubivuga urigwa ikizere cyane The Ben ase kuri guha ikizere cyane The Ben urumva wowe amafaranga yara yatanze akaribwa na Jafet urabyumva ngiye cyo gihe rero nuko wabari kumbaza byinshi cyane ngiye nuko bimeze kose njye na nyine na wambajije nakubwiye ko nyine uko bimeze kose nyine Beni na bonana na bosi nange tugahura tuzamenya ko gahunda uko zimeze njye numva ari uko nguko nabisubiza Yes, ubwo ngubwo tuzamenya gahunda uko zimeze. Bakunzi ba Stream Jesus Entertainment TV ndabashimiye ko mwabanye natwe twa turi kumwe na Fabien ariko sinasoza nanone nongeye kumubaza kari ku mutima ke yakagi akabwi muri make akongera akabwira abanyarwanda ndetse na Debeni akabwi akamubwira uko ameze ubuzima bayo ndetse akagira n'icyo musaba wenda Fabien ubwa kabiri nyimubajije ariko n'ukugira ngo byumvikane neza ndetse n'abanyarwanda aho bari bose babe baza wenda kureba Fabien ababishobora kabisa ko Fabien ndemera ko ari umunyarwanda ufite impano nziza cyane yes iyi ni Stream Jesus Entertainment wenda Fabien dusoze ikiganiro ndagira ngo ubwire abanyarwanda ndetse na The Ben dusoze ndizera ko nyuma y'iki kiganiro The Ben azakugeraho cyangwa se abandi banyarwanda batandukanye icyambere ikintu nongeye kuvugaho nta kindi kintu cyane kindi navuga nasaba The Ben kuko nta bintu byinshi cyane na numva namusaba gusa nyine gusa we ibyo yakoze nibyo mushimira ibindi nawe na nk'umwanya binda tukazongera kubonana nk'uko twahuye hari ikindi kiziyongeraho gusa mu banyarwanda muri rusange nongeye cyane gushimira abantu bamfashije barimo dogiteri barimo abamaseri bamfashije n'abandi benshi batandukanye mbo hanyuma rero ikindi nkomeje kubwira abantu muri abanyarwanda muri rusange nuko yageza wenda kumba hafi nk'uwabona nk'ubushobozi nyine akagira yagira nk'icyo abona njye ntuye aho bita mu by'Imana ku gisozi uvuye beretwari yaba ari nk'icyo kurya wanzanira ukagira beretwari ubonye ya nimero wampamagara ukakingizaho yaba ari n'uwabona nk'amafaranga uko ayafite wenda akayashyira kuri ya nimero yanjye sinzi mba nakongera nkayisubiramo ni 07/23/93/18 iyi nimero ni y'ubufasha ubu ndabizi hari ibitangazamakuru bitandukanye bigiye kuguhamagara Fabien ntuzabemerere kuko inkuru yatambutse rero ni ubufasha ubasabye na ufite ubufasha ariwe uzakugera murakoze kandi nanjye ndabashimiye kuba mwaje ku musura kugira ngo murebe uko ubuzima bumeze no kumbaza uko mbayeho ndabashimiye cyane Fabien natwe turagushimiye icyo dushaka ni iterambere ryawe kandi koko nitubona hari ahantu wageze natwe ku mutima tuzishima tuvuge tuti Fabien twafashije hari ahantu ageze uzatwibuke nzabibuka rwose murakoze cyane ndabashimiye cyane bakunzi ba Stream Jesus Entertainment iyi ni YouTube channel iri hafi yawe YouTube channel ya mbere mu Rwanda muratuzi twaramamaye ndasuza abakunzi bacu bari mu gihugu cy'Ubushinwa ndetse no ku mugabane w'i Burayi mukomeze mudukurikirane mukanda subscribe kugira ngo tugere ku ma exclusive meza atandukanye tubafite byinshi kandi bitandukanye ndabashimiye ndashimira boss wanjye yes n'abandi benshi batandukanye murakoze cyane Oh, yeah, Slim Jesus.